Red Blue JD. Urabona ko bishimye kandi ni ibintu byiza cyane kuri bo, buri muntu wese yabishimira, yaba ari umusore yaba ari umukobwa. Buri umwe muri aba afashe umwanzuro ukomeye, yemeye ko agiye kuzabana na mugenzi w'ubuziraherezo, yemeye ko ibyiza ndetse n'ibibi bya mugenzi we bazabibanamo kandi byanze bikunze bakazabana iteka kugeza batandukanyijwe n'urupfu. Kugeza uyu munsi tuvugana, umubare w'abantu bicuza nyuma yo gufata umwanzuro wo gushinga urugo ni wo munini cyane kurenza umubare w'abishima. Ntabwo bivuze ko mu rugo abantu batajya bashwana cyangwa se ngo bagire ibyo batumvikanaho, ariko kandi gushwana bishobora gusenya ni kimwe mu bintu wavuga yuko byeze cyane kuri ubu. Ubushakashatsi bwerekana yuko kuno gutana biterwa ahanini n'impamvu nyinshi zigiye zinyuranye, harimo nko kuba abantu bahunywa n'urukundo, maze rero mu gihe barimo gukundana bagahita bafata umwanzuro wo kubana batazi neza yuko urukundo gusa atari rwo rwonyine rushobora kubaka urugo rwabo. Abandi bo bagenda kuko batabashije kwirinda maze bagasama, bamara gutwita bigahita biba ngombwa yuko bahita babana n'abateye izo nda, kandi nyamara bataratekereje ko kino gikorwa ari igikorwa gikomeye cyane gishobora kuzagira ingaruka ku buzima bwabo bwose buri imbere. Ni mu gihe abandi bo bajya noneho kubaka ntanda, yewe nta n'urukundo bafite, ari uko gusa bashyizweho igitutu na sosiyete, maze bigatuma bajya kubaka hari ibintu byinshi cyane birengagije. Wowe udukurikiye muri aka kanya, waba uri umuhungu cyangwa se uri umukobwa, cyane cyane noneho niba uri mu rukundo, hari ibintu by'ingenzi ugomba kubanza ukitaho cyane mbere yo kuvuga yego niba uri umukobwa, ndetse na mbere yo gusaba umukobwa ko muzabana niba uri umuhungu. Ibi ngibi byose ni imwe mu bintu by'ingenzi by'ubuzima bwacu tugomba gusuzuma mbere yuko tunyura mu nzira y'urugendo rukomeye cyane rwo kuba twashinga urugo rwacu n'umuntu tuzabana. Mu gutegura kino kiganiro nifashishije inyandiko zigiye zitandukanye, harimo nk'igitabo cyitwa The Things I Wish I'd Known Before We Got Married, cyangwa se ugenekereje mu kinyarwanda kivuga ngo ibintu nakabaye naramenye mbere yo kubaka urugo. Iki gitabo kikaba ari icy'uwitwa Gary Chapman. Nifashishije kandi ikinyamakuru cyitwa ball.com ku nyandiko yacyo ivuga ngo ibintu nicuza iyo nza kubimenya mbere ntabwo nari kubaka kiriya gihe. Ngwaye ikaze hano kuri Red Blue JD, ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Mbere yo kukubwira ibyo bintu uko ari 10, reka tubanze tukubwira ibidasanzwe wamenya kuri gatanya, ubanze unumve uburyo kino ari ikibazo gihangayikishije isi cyane. Ubushakashatsi bwakorewe ku banyamerika n'abanyamerikakazi bari hagati y'imyaka 15 na 44 bwagaragaje yuko abantu babana mbere yuko basezerana byemewe n'amategeko ari bo baba bafite ibyago byinshi cyane byo gutandukana. Ubutani mu gihugu cy'Ubuhinde nibwo bukeya cyane ugereranyije n'ibindi bihugu byo ku mugabane wa Aziya. Mu gihe watandukanye n'uwo bashakanye yongeye gushaka, haba ari ibyago byinshi by'uko yakongera gutandukana n'uwo bashakanye bitewe n'igikomere aba yaragize bwa mbere ubwo yashakaga. Igihugu cya Philippines nicyo gihugu cyonyine ku isi aho gatanya itemewe n'amategeko, mu gihe ibindi bihugu byose mu gihe byaciye mu mategeko gatanya iba yemewe. Mu bushakashatsi bwakorewe mu gihugu cy'Ubwongereza, 50% by'abantu batandukanye nabo bashakanye bicuza icyemezo bafashe, aho bigaragaza yuko iyo baza kubitekerezaho mbere kiri atari icyemezo bari gufata rwose namba. Mu mwaka wa 2012 umugore w'umutaliyani-kazi yatse gatanya kuko umugabo we yazanye nyina mu rugo rwabo kandi bari bakiri mu kwezi kwa buki. Ubushakashatsi bwakorewe muri kaminuza ya Alberta bwagaragaje ko abana b'ababyeyi batandukanye bakunze kugira ubuzima bw'imitekerereze bubi cyane, kandi gushaka bakabifata nk'ikintu kidasanzwe mu buzima bwabo bashobora gufatira umwanzuro bibagoye. Muri Amerika abagore bamara nibura imyaka 3 mbere kongera gushaka bwa kabiri, naho abagabo bo bakaba bamara hafi imyaka igera kuri 4. Abashakanye aho umugore abarusha umugabo imyaka 2 cyangwa se irenzeho baba bafite ibyago byinshi byo gutandukana ku kigero cya 53% kurusha abana aho umugabo ari uburusha imyaka umugore. Abashakashatsi batangaza yuko abagabo biyahura cyane kurenza abagore nyuma yo gutandukana. Ikindi nuko agahinda kadasanzwe bagira ndetse n'ibibazo by'umutima bahura nabyo babyikubye inshuro 2 ugereranyije n'iby'abagore. Ibyo ngibyo rero bigahita byanzura yuko abagabo aribo bakunze gukorwaho n'agatanya cyane kurenza abagore, nubwo ariko mu gihe cyo gutana bigaragara yuko abagore bazahangayika cyane. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika
1/3 cya gatanya zakwa n'abagore ugereranyije n'abagabo. Mu Butaliyani 1/2 cy'abaka gatanya biterwa n'ibibazo baba baragiranye nabo bashakanye biturutse ku ikoreshwa rya WhatsApp cyangwa se izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ubundi bushakashatsi bwagaragaje yuko mu gihe hari umwe mu bashakanye unywa itabi, gutandukana kwabo kuba gufite ijanisha riri hagati ya 75% ndetse na 91%. Mu mwaka wa 2011 umugabo w'umutaliyani wari ufite imyaka 99 y'amavuko yasabye gatanya n'umugore wari ufite imyaka 96 y'amavuko. Nyuma y'imyaka 60 bari bamaze barushinze, aho byatewe nuko uno mugore ngo yigeze kumuca inyuma mu mwaka w'1940. Abashakanye bafite abana, gutandukana kwabo kuba kuri ku kigero cyo hasi cyane ugereranyije n'abandi baba batarabyara. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu b'ababyinnyi aribo batana cyane nabo bashakanye. Abangaba bakaba batana nabo bashakanye ku kigero cya 43.5%. Abakora mu kabari nibo bafata umwanya wa kabiri ku ijanisha rya 38.4%. Abakora umwuga wa massage nibo bafata umwanya wa gatatu ku kigero cya 38.2%. Abashakanye bafitanye ibibazo by'amafaranga nabo bakaba baza ku rugero rwo hejuru, dore ko baza ku mwanya wa 4 n'ikigero cya 30%. Muri kano kanya noneho reka tugaruke kuri cya kibazo twibajije mbere, ibyo bintu 10 ngomba kubanza kwitaho mbere yo kuvuga yego. Ibi bintu 10 ngomba kubanza kwitaho mbere yo gusaba uyu mugore ko tuzabana byaba ari ibihe? Ese ibi bintu 10 nakabaye narinzi mbere yo kuvuga yego byaba ari ibihe? Ikintu cya mbere wakabaye utekerezaho cyane mbere yo kuvuga yego ni intego cyangwa se inzozi zawe. Wowe ku giti cyawe ufite intego z'ubuzima bwawe kandi wakuze ari byo bintu bigushishikaza cyangwa se biguha amahoro mu gihe cyose umaze kubikora. Birashoboka yuko intego yawe ari nk'iyo kuzita ku muryango wawe kuko yenda batifashije bihagije. Birashoboka yuko iyo urimo gukora ubutekereza buri kimwe cyose ushobora gukora hanyuma ukazabasha kwita ku muryango wawe. Iyo ntego yawe rero ishobora kuba ikuri ku mutima ku buryo wumva yuko nta cyakubuza kuyikora 100%. Uwo mukundana none rero bishobora kuba rwose nta kintu bimutwaye, ntabwo wenda ari uko abyishimiye, ahubwo ashobora kuba atekereza yuko mu buzima bwe yumva nimumara kubana uzabireka ahubwo kwita gusa ku rugo rwanyu. Ashobora kuba yumva yuko kuba wafashe iwanyu byaba ari ugusesagura cyangwa se gusahura urugo rwanyu. Hari igihe kandi umuntu mukundana we yifitiye inzozi zo kuzajya muri politike, nyamara wowe ku giti cyawe rwose ari ibintu wanga bwa mbere. Iyi ntego yanyu rero mu gihe rwose intego zanyu zitandukanye, nicyo kibazo cya mbere gishobora kuvuka, aho bisaba yuko mwembi mwakwicara hanyuma mukaganira ku ntego zanyu, dore ko nta gushidikanya buri wese navuga intego ze ndetse n'impamvu yabyo ku buryo bitazigera bibasenyera. Ari intambwe nziza cyane uzaba ubashije gutera. Mbere yo gufata umwanzuro w'amasezerano y'ubuzima bwawe bwose, ni ngombwa gusuzuma intego n'inzozi zanyu mwembi. Ese nzashobora gushyigikira ibyifuzo bya mugenzi wanjye? Ese kubana nawe bizagira izihe ngaruka ku ntego n'inzozi nihaye? Ibaze kandi ku ishusho nini utekereza uti ese hari ikintu umwe muri mwe akeneye kureka mu gihe yubatse? None se niba ari byo kuko kino kintu arimo kunsaba nzabasha kukireka? Intego yawe ndetse n'intego y'umukunzi wawe ni inkingi ya mwamba ndetse n'ikintu gikomeye ugomba kwitaho cyane mu gihe cyose ugiye kubaka, mu gihe cyose ugiye kuvuga yego, ndetse no mu gihe cyose ugiye gusaba umukunzi wawe yuko muzabana. Ikintu cya kabiri ukwiye kubanza kwitaho mbere yo kuvuga yego cyangwa se mbere yo gusaba umuntu yuko muzabana ni umuryango. Imiryango mwembi mukomokamo ifite uruhare runini cyane ku byahise, ibya none ndetse n'ibizaza mu buzima bwanyu. Mu gitabo cya Gary Chapman atangamo urugero akavuga yuko uburyo papa wawe yitwaraga imbere yanyu bizagira ingaruka zikomeye ku myubakire y'ubuzima bwawe, cyane cyane nk'umusore. Harimo urugero rw'umusore wakuriye mu muryango aho se yahoraga avuga yuko uko byagenda kose atasaba imbabazi umugore we cyangwa se umuntu wese w'igitsina gore. Uyu musore rero bikaba byaraje kumukurikirana, maze nyuma yo kubaka aza guhura n'umwana w'umukobwa wakuriye mu muryango wubanaga cyane, ku buryo agakosa kose se yakoraga yahitaga asaba imbabazi uretse na nyina ahubwo n'abana. Uyu musore byaramugoye cyane kubana n'uyu mukobwa kuko uyu mukobwa igihe cyose atasabwaga imbabazi yifataga nk'agasuzuguro. Ni mu gihe ariko ku musore we yayifataga nk'umuco cyangwa se nk'ibintu bisanzwe cyane. Ibi ngibi rero bikaba byerekana uburyo umuryango wawe, uburyo witwaye cyangwa se uburyo wakureze bishobora kuzagira ingaruka cyane ku hazaza hanyu. Ku rundi rugero rw'umukobwa nanone
ni ngombwa cyane yuko ucunga neza uburyo mama wawe yitwara, dore ko niba ari umuntu ukunda nko guca mu ijambo papa wawe mu gihe arimo kuvuga, nawe amahirwe menshi ari uko uzajya ukunda guca mu ijambo umugabo wawe mu gihe arimo kuvuga. Ibyo ngibyo rero bikaba atari ibintu bizaba byiza cyane ku rugo rwanyu. Hanyuma ugendeye kuri ibi ngibi rero, imiryango ukomokamo ikaba ishobora kugira ingaruka zikomeye ku mubano wawe. Mbere yo kubaka, reka mubanze mwicare muganire ku mico y'imiryango yanyu mwembi, maze murebe muti ese kuko ibi ngibi ntacyo bizangiza, ese ko uyu muco w'umuryango wanjye utandukanye n'uwanyu ntacyo bizagutwara, ese ku buryo nakuze cyangwa se ku buryo narezwe ari kuriya byatumye nitwara, urumva witeguye kubyihanganira. Kubivugaho mudahishanye ni intambwe nziza yo gukorera hamwe, ndetse no kuwasaba umuntu ko muzabana, yewe no kumubwira yego. Abantu benshi bamaze kubaka kugeza none bavuga yuko iyo baza kumenya yuko imiryango bashatsemo ari kuriya yitwara, batari rwose kwirirwa bikorana mba. Umuryango rero ni ikintu gikomeye cyane, banza ukiteho, ubanza ukigeho cyane mbere yo gusaba cyangwa se kwemerera uriya ko muzabana. Imyemerere ni ikintu cya gatatu ugomba kwitaho cyane mbere yo kuvuga yego, mbere yo gusaba uriya muntu ko muzabana, cyangwa se niba waramaze kubaka, ni kimwe mu bintu wakabaye waritayeho cyane. Imyemerere ishobora kuba ikibazo kidasanzwe ku rushako rwanyu, gusa ariko ku rundi ruhande bikaba birekera kuba ibibazo gusa iyo mwabashije kubiganiraho kandi mukagerageza kubyumva kimwe. Kugira uburyo butandukanye bwo kwizera rero ntabwo bisobanura yuko urugo rwanyu mugiye kubaka rutazakomera, ahubwo bisobanura yuko muzagira urugendo rutoroshye, bivuze yuko bizasaba umwanya kugira ngo mubashe kubyumvikanaho. Impamvu rero ni uko uvanyemo wowe n'abana muzabyara buri umwe azaba yumva yuko uwo mwana yamukurikiza. Ni ingenzi rero yuko mubanza mukareba muti none se ko tuva mu madini cyangwa se amatorero atandukanye ariko njye nawe tukaba dukundana, ni gute tuzabigenza kugira ngo tuzabashe kubana? Mukwiriye kwibaza muti none se ni gute ibi ngibi byagenda mu gihe tumaze kubana? Ese mu gihe nkomeye ku myizerere yanjye nawe ukaba ukomeye cyane ku myizerere yanyu, ino ni impamvu koko yatuma njye nawe dutandukana, cyangwa ahubwo tubishakira uburyo bwiza twabasha kubana? Ese ubundi nidukora ubukwe tuzabukorera ahagana he? Ese ko nemera kimwe nawe ntabwo bizangiza uko umuryango wawe uzamfata? Kubona rero aho uhurira n'uwo mugiye kubana mudasanzwe mufite imyizerere imwe ku byerekeranye n'imyumvire yanyu ku byerekeranye n'Imana, ni intambwe ya mbere ikomeye ku rushako rwanyu. Muzaba muteye intambwe nziza cyane ku hazaza hanyu. Ikintu cya kane ugomba kwitaho cyane ni imitwaro buri umwe yikoreye. Muri kino gihe abantu benshi dukunze gukoresha ijambo rivuga ngo ahahise w'umuntu ni ibyahise kandi ntacyo byahindura ku hazaza. Nyamara ariko banza utekereze kabiri, ubundi rino jambo koko niryo. Ku ruhande rumwe ririya jambo nibyo koko, wenda hahise hawe kuko hatazigera hagaruka, hari igihe rwose nta kintu hazagira ku hazaza hawe. Ariko ku rundi ruhande cyane cyane noneho ku rujyanye no kubaka ntaho bihuriye, ririya jambo ntabwo ari ryo. Hari umuntu bashaka umugore wiyubashye, utarasambanye cyangwa se utariyandagaje n'ibindi bigiye bitandukanye. Mu gihe rero uzi ko ibyo ngibyo wigeze kubikora, ni byiza yuko ubanza ukabwira uwo mugiye kubana uti dore biriya narabikoze ariko wenda narabiretse. Ubwo rero urareba niba wabasha kubyakira. Ni byiza yuko wabizi neza yuko ibintu wakoze mu hahise hawe atazabibwirwa n'undi muntu. Kuba yazabibwirwa n'undi nubwo mwaramaze kubana bishobora rwose kubasenyera cyane. Ahahise hanyu haba hagomba kugira igice kinini cyane ku buzima buzaza, kandi ni byiza yuko uvuga ibyawe kugira ngo uzabane n'umuntu mwese muziranye, nta muntu n'umwe wahishe mugenzi we. Ibyo ngibyo bizafasha cyane mu buryo rwose utabasha gutekereza. Ikintu cya gatanu ugomba kwitaho ni amafaranga. Kuganira rero ku byerekeranye n'amafaranga bizaguha ubushishozi w'imico yawe hamwe n'ibitekerezo bya mugenzi wawe mu gihe cyo gukoresha, kuzigama cyangwa se gushora imari yanyu. Banza umenye yuko intego uzagira amafaranga yawe ari kimwe n'iyo muzabana azafitiye amafaranga ye. Nusanga bitandukanye wibaza uti ese nzabasha kubyakira? Nusanga utabasha kubyakira muzicare mu biganireho mbere. Ikintu cya gatandatu rero ugomba kubanza ukitaho cyane, ibaza uti hari amasezerano njye n'uyu ngo tugiye kubana twagiranye. Muri kino gihe abantu benshi bumva yuko gusezerana imbere y'amategeko cyangwa se imbere y'Imana ari byo bintu bihagije. Nyamara ariko njye nawe tuzi ingo z'abantu babanye neza kandi batarigeze basezerana. Abangaba rero bakaba bubakiye cyane cyane ku masezerano yabo. Kimwe mu byabiteye ni amasezerano hagati yabo bagiranye ndetse n'uburyo buri umwe yerekanye yuko azayubaha, hanyuma kandi akabasha no kubyubahiriza. Wowe rero nk'umuntu ugiye kubaka, hari ibintu uzi neza yuko bitazavugwa mu gusezerana kwanyu kandi rwose ukaba ubyifuza. Banza ubaze umukunzi wawe ibintu rwose uzi ko bizaguhangayikisha kandi mu bihaniho amasezerano. Wenda ushobora kuba uhangayikishijwe nuko azagushakiraho undi mugabo cyangwa se kuba yagushakiraho undi mugore. Mubaze uti ntabwo uzanshakiraho undi muntu,
ibuka kandi kumubwira uti ese ko ngiye kubana nawe nirihe sezerano rikomeye utahaye undi muntu wumva yuko ugiye kumpa. Isanzure umubwire buri kimwe cyose utekereza maze wumve ukuntu acyumva. Amasezerano mwahanye mwembi muri babiri niyo masezerano akomeye kurenza ibyo undi wese yabasha kuzababwira. Ikintu cya karindwi dusanga mu gitabo cya Gary Chapman ndetse no ku kinyamakuru ball.com ni imitekerereze ya buri umwe hamwe n'uburyo abona isi cyangwa se uburyo abasha kwakira ibintu. Ese buri wese muri mwe afite ibyiringiro cyangwa ubwo umwe muri mwe ahora mu buzima bwo kwiheba? Imitekerereze yawe rero ni inzira unyuzamo ibintu, akaba ari ingenzi cyane kugira ngo we na mugenzi wawe muzabashe guhuza. Niba ubona isi icyizere ariko mugenzi wawe akaba abona isi binyuze mu murongo mubi, akabona yuko isi ari ahantu ho kwiheba, bizagorana cyane yuko muzahuza, cyane cyane mu minsi musigaje mu buzima bwanyu. Birashoboka yuko rero uyu munsi imico yanyu hamwe nuko mutabona ibintu kimwe ari ibintu byuzuzanya kandi bituma mubasha gukomeza kubana neza. Gusa ariko nyuma yo kubana umwe ashobora kuzarakazwa ndetse no kurambirwa mugenzi we uhora umuca intege, undi nawe akarakazwa na mugenzi we uhora avuga yuko ibintu byose ari amahoro, nyamara ku isi abizi neza yuko hari ibibazo. None se wowe urumva muri wowe witeguye kubana n'umuntu ubona ibintu kuriya? Ese witeguye kwakira ko abona ibintu muri buriya buryo bugoranye kandi nyamara wowe ubibona mu buryo bwiza? Igitekerezo cyawe kuri ibyo hamwe n'icya mugenzi wawe mwembi mutegerejwe kubiganiraho. Ikintu cya munani ugomba kwitaho mbere yo kuvuga yego cyangwa se gusaba umuntu uko muzabana ni imico ye ndetse n'imico yawe uburyo bishobora guhuza. Ikosa rikomeye abantu benshi batandukanye nabo babanaga bakunze guhurizaho ni uburyo batekerezaga yuko uriya bagiye kubana nibamara kubana azareka imwe mu mico yari isanzwe imuranga. Birengagizaga yuko iriya mico ye ari kimwe mu bimugize. Hari igihe rero uba ukundana n'umuntu ariko akunda kwisohokera cyane maze ukumva yuko nimumara kubana ngo kuko azaba yamaze kuba umugore cyangwa se kuba umugabo azareka ya mico yo gusohoka. Nyamara ariko ku ruhande rwe hari igihe abatekereza yuko ubwo namara kubaka aribwo noneho azaba atangiye gusohoka, apfa kuba nta gahunda yawe nimwe yigeze yica. Ni kenshi rero iyo ugerageje kumuhindura mwaramaze kubana ariko nyamara bikanga, muhita mushwana umushyiraho amakosa kandi nyamara nawe utarabashije kubimubwira mbere ngo abe yakwemerera yuko azabireka cyangwa se guhakanire maze mubane ubizi. Yego koko nibyo ari byo ugomba kwigomwa mu gihe cyose umaze kubaka, ariko bigomba kuba mu gihe mwashakanye mwabashije kubiganiraho kandi ukerekana ibikubangamiye utabashije kubihisha, dore ko ari nabyo wakabaye uheraho wifuza yuko muganira. Imico yawe, ibyo muhuza ndetse n'ibyo mudahuza mwumva yuko ari bimwe. Ese uzihanganira bya bintu runaka akora kandi atazigera areka? Niba ubonana umuntu imico runaka ukumva yuko ariko utayihanganira, ugatekereza yuko nimumara kubana aribwo azahinduka, ahanga rwose urishuka cyane. Uruhande rumwe emera yuko muzabana ari gutya ameze cyangwa se reka kuvuga yego cyangwa kumusaba yuko muzabana niba ubona yuko bizakugora cyane kubyakira. Imiterere y'uwo mugiye kubana, imico ye cyangwa se uburyo ateye, banza ubyiteho cyane mbere yo gufata umwanzuro uwo ari wo wose cyangwa se mbere yo kuvuga yego. Ikindi kintu kiza mu bintu wakabaye witaho mbere yo gusaba umuntu cyangwa se kuvuga yego cyangwa se nanone wakabaye waritayeho mbere yo kubana n'abana. Abana ni ingingo ikomeye cyane yo kuhazaza hanyu, kuko hari abantu bubaka bagamije ako kanya guhita babyara, hakaba hari abandi bo bubaka bagamije kubanza kubaka ubuzima ubundi bakazabyara nyuma. Hari abandi bo baba batanagamije kubyara ahubwo bumva yuko ikigenderewe cyane ari ukubana n'umukunzi wabo. Hakaba n'abandi noneho baba batanagamije kubyara, ibi ngibi ariko byo bikaba bidakunze kubaho cyane hano muri Afurika kereka ku bashakanye n'umunyamahanga. Mu busanzwe rero mubanze muganire utese mwembi murashaka kubyara cyangwa ahubwo umwe muri mwe aratekereza kubanza gutegereza. Ni umwe muri mwe yifuza cyane abana ariko undi akaba atabishaka ku kanya, ni byiza yuko mubanza mukabiganiraho mutuje. Kuganira rero mwembi kubyerekeranye n'abana muzashaka cyangwa se abo muzabyara ni ikintu cyiza cyane ugomba kwitaho ndetse no gutekereza mbere y'ibindi. Ikintu cya 10 ugomba gutekereza ndetse no kwitaho cyane ni ukwibaza uti ese mfite akazi nzabasha kwitunga mu gihe ibyo natekerezaga atari ko bigenze? Ni ikosa rikomeye cyane ndetse rikunze kuranga abantu cyane cyane abakobwa, aho bakunda kujya kubaka bakagenda nta kintu na kimwe bafite kuko bazi neza yuko umugabo bagiye kubana azabatunga kuva ku cyambere kugeza ku cyanyuma. Ikinyamakuru Bold gitanga urugero rwa filime yitwa 50 Shades, aho birimo umugabo w'umuherwe cyane utunze za miliyari
ariko akagira umukobwa wakundana nyuma baze no kubana akaba umugore we, aho uyu mukobwa nubwo akora akazi gaciriritse ugereranyije n'ako umugabo we atajya kareka na gato, akomeza ahubwo akagakora ndetse akirengagiza yuko umugabo we yinjiza za miliyari. Uyu mukobwa arakomeza agakora agaharanira icyubahiro cye nk'umukobwa. Amafaranga n'umukobwa yinjiza mu mezi 6, umugabo we aba yakorera mu minota 15. Iki kinyamakuru kivuga yuko isaha n'isaha iyo abangabo bombi bagira ibyo badahuza, uyu mukobwa yari gutandukana n'uyu mugabo kandi akagenda afite ubuzima bwe agiye gukurikiza. Mbere rero yo kubaka, banza wibaza uti ese mu gihe naba ngeze kuri rwa rwego ibintu byose mbona yuko byanze, nta hantu namwe rwose ho kwihangana hagihari, nzabasha kubaho na nyuma yo gutandukana n'uyu mugabo. Banza wibaza uti ese sinzaguma kubana nawe mbabaye kuko mbizi neza yuko nta wundi muntu wanyakira, cyangwa se ko mbizi neza yuko nta handi hantu nzajya. Ibi ngibi rero bikaba bizagufasha kubahwa cyane nawe, kuko hari n'ibyo azatinya gukora bitewe n'uko abizi neza yuko isaha n'isaha ashobora kukubura kandi rwose ugakomeza kubaho neza cyane. Ahangaha rero ikintu biri buze kuza kugaruka kuvuga ni ukuvuga yuko mu gihe cyose ugiye kubana n'umuntu, nubwo yewe mwanavanga umutungo, ugomba kubanza ukiyubaha, ugashaka ibintu bizagutunga igihe icyo ari cyo cyose mwamugiye gutandukana. Umwanzuro kuri ibi ngibi rero, wabanza ukazirikana yuko gukundana cyane atari byo gusa byubaka nk'uko wamaze kubyiyumvira. Wazirikana yuko kandi imiterere y'imiryango yanyu izagira kinini mu byerekeranye n'urushako rwanyu. Ikindi kintu cya nyuma ari nacyo zingiro rya byose, ni mubanze mwicare muganire, maze buri wese asasa inzobe abwire mugenzi we ati ngende umva ibingibi nitumara kubanuka binkorera ntazabasha kubyihanganira. Nimuhana amasezerano hagati yanyu kandi mureke kwizezanya ibyamirenge, mugire ukumva yuko ikintu utazabasha kukireka cyangwa se utazabasha kugikora, bivuge hakiri kare. Wakoze cyane kubana natwe muri kino kiganiro, reka tuzasubira ubutaha. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise.
hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? bakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.